Ubu bizamera bite nushakana na Titi Brown? Bagiye kuraka. Ntabwo nzashakana nawe. Kubera iki? Nese kubera iki nshakana nawe? Nese njye nkundana nawe? Couple yanyu twarayikunze. Ntabwo turi couple. Mva nkubwire, ntabwo njyewe nawe twigeze tuba couple. Mwabaye iki? Twabaye inshuti. Mwite Nyambo cyangwa se umwite Besto wa Titi, kuko ibingibi turabihamya ndetse kandi turabishumangira, kandi tukifuza yuko Imana yazanabihereza umugisha. Mbere yuko nanjye n'ikiganiro cyacu nyirizina none gutegure kuri uyu munsi, reka mbanze nguhereze ikaze. Ikindi cya kabiri, ngushimire cyane wemeye gukanda kuri ino video. Ariko reka mbanze ngubaze akabazo gato cyane: ese wowe ku ruhande rwawe uba wumva wifuza ko Nyambo Jessica ndetse na Titi Brown bakomeza umubano wabo ndetse kandi bakazanabana? Uze gusiga igitekerezo cyawe. Ese wowe ubyumva gute? Ubyifuza gute? Ese iriya couple cyangwa se iriya couple nawe urayikunda, urayishyigikiye? Ngiye ku ruhande rwanjye rwose nta kintu bitwaye, ariko nyamuneka uyu munsi abakunzi ba Nyambo, abakunzi ba Titi Brown turababaye, kubera yuko munsi byari tariki 5 z'ukwezi kwa gatatu mu mwaka wa 2026. Ikintu gitangaje rero cyabaye, cyangwa se wenda akantu kabe nyine katashimishije na gato abafana ba Nyambo cyangwa se abafana ba Titi Brown, abafana ba couple yabo muri rusange. Nyambo Jessica yakoze ikiganiro kuri YouTube channel yitwa Isimbi TV. Icyo kiganiro yagikoranye n'umugabo witwa Murungi Sabi, aho Murungi Sabi yabaje Nyambo ati: "Si couple yawe ndetse na Titi igeze, cyangwa se nyine muri makeya muzabana ryari, cyangwa se besto wawe nyine ameze gute?" Ariko uburyo Nyambo yari yagitinzemo, cyangwa se nyine uburyo yabyakiriyemo, ntabwo byigeze bishimisha abantu na gatoya. Nubwo wenda abakunzi be batabyishimiye, bakomeje kugenda bamubwira bati: "Rwose Nyambo, ibyo wigira byose nyine, ibyo uvuga byose, turabizi neza yuko Titi Brown aragukunda. Ikindi cya kabiri, akwiyumvamo kurenza uko ubitekereza. Ikindi cya kabiri, turabasengera umunsi ku munsi kugira ngo ibyanyu Imana izabihe umugisha." Nanjye ndi kwibaza ni se ku ruhande rwanjye, Nyambo yavuze ati: "Rwose buriya ibyo mwabonye byose, ibyo twakoraga byose, byari uburyo bwo kwishakira amafaranga, byari uburyo bwo kwishakira amaramuko." Ese wowe ku ruhande rwawe ubyumva gute? Ngiye ku ruhande rwanjye uko mbyumva, njye nabyo ntabwo mbyize, kubera yuko ndatekereza yuko wenda nayo wasanga ari prank. Mbere badukiniye prank, n'ubu ngubu nyine wasanga ari prank, kubera ko nyine ibintu by'abasitari cyangwa se ibintu by'abantu b'ibyamamare rwose ntabwo njya mbyizera muri vizo turimo na gato. Ibyo byose rero wenda Nyambo bakomeje kugenda bamubaza bati: "Se amafoto twabonye cyangwa se amavideo twabonye yuko waterewe ivi, cyangwa se yuko nyine baguporopoje, nyine byabayeho cyangwa ntabwo byabayeho?" Umva rero ukuntu Nyambo Jessica yasubije. Biriya bintu byo gutererwa ivi ni fake news. Ntabwo ari byo? Yes, ntabwo ari byo, ni AI. Dore AI nta kitazakora, banyambitse Yavuze ati: ikanzu. "Rwose n'ababeshye, biriya byose byabaye, nta kintu na kimwe kigeze kiba, kubera yuko ziriya ni AI." Ese nawe urabyemera cyangwa ntabwo ubyemera? Ngiye ku ruhande rwanjye ntabwo mbyemera, kubera yuko witegereje neza nyine ziriya video ndetse n'ariya mafoto, rwose wagira ngo ni amafoto ya nyayo, cyangwa se wagira ngo ni igikorwa cyabayeho cya nyacyo. Ese ayo mafoto warayabonye cyangwa ntabwo wayabonye? Ese wo ku ruhande rwawe ubyemera gute? Kubera ko nyir'ubwite we yavuze ati: "Njyewe rwose ibyo mwavuze byose, ibyo mwakoze byose, njye nanagiye gutembera nyine, ngiye muri makeya nari nagiye kuryoshya cyangwa se kwishimisha nk'ibisanzwe, nka buri musitari wese cyangwa se nka buri muntu wese nyine w'icyamamare." Akomeza kugenda agira ati: "Rwose ibyo mwakoze, nubwo nabyishimiye, rwose ntabwo byigeze binshimisha na gatoya." Bakomeje kugenda mubaza: "Se Nyambo Jessica, basi ufite umukunzi, cyangwa se wenda ufite nyine wenda boyfriend?" Yakomeje kugenda asubiza agira ati: "Rwose njyewe mfite umukunzi, ndetse kandi ndi proud yiwe. Igihe nikigera nzamubereka cyangwa se nzamubatangariza." So rero abakunzi mwese ba Titi Brown, abakunzi ba Nyambo, abakunzi b'iriya couple, nyamuneka Nyambo gukomeza kugenda bihanangiriza ababwira ati: "Rwose abantu mutegereje ubukwe bwanjye na Titi ntabwo buzabaho, nta kintu kizigera kibaho. Ibyo mwigira byose nyine nta bukwe bwanjye na Titi muzigera mubona." Ese wowe ku ruhande rwawe wifuza ko Nyambo ndetse na Titi bakomezanya, cyangwa wumva nyine wenda byarangirira hariya, cyangwa se wenda nawe nyine ubutekereza neza yuko byari prank? Ngiye ku ruhande rwanjye mba nifuza ko rwose Nyambo na Titi baraberanye. Ikindi cya kabiri, barahuza neza cyane. Imana rwose bibaye byiza nabahereza umugisha. Ese wowe ku ruhande rwawe ubyumva rwose? Niba nyine wajya gutekereza yuko Nyambo ndetse na Titi Brown bazakora ubukwe, nyine bakundana ari couple, ntabwo ariko bimeze. Byari uburyo bwo kwishakira amafaranga, byari uburyo bwo kwishakira amaramuko, kubera yuko akomeza kugenda abisubiramo kenshi, nubwo Titi Brown we nyine nta. kintu ajya akunda kubitangazaho, kubera yuko akenshi ubona ari umusore witurije nyine, ubona ari wa musore udakunda amatiku cyangwa se udakunda amahane. Ikindi cya kabiri mugomba kumenya ni uko nyine Nyambo Jessica ntabwo bigeze bamuterera ivi nk'uko twabonye, cyangwa se wenda nk'uko byakomeje kugenda bitrendinga. Biriya byose byari ibinyoma. Bivuze ngo rero ahangaha ku ruhande umukobwa wacu nyine afite umukunzi, ariko ntabwo igihe cyari cyagera kugira ngo amubereke cyangwa se kugira ngo abereke umukwe. Igihe nikigera rwose muzamubona. Rero abantu mwese mwajyaga mwabaza muti: "Se Titi Brown ko yatweretse umukazana, bizagenda gute? Cyangwa se nyine ubukwe tuzabutaha ryari, cyangwa se tuzawukata ryari?" Nyambo Jessica yabakuriye iki? Yabakuriye inzira ku murima nyine. Nta bukwe buhari. Niba wari ubutegereje, nyamuneka byibagirwe, nta bukwe buhari. Imana ikone ndetse kandi iduha n'umugisha. Icyo ngusaba, kanda like, ubundi ukande subscribe, ubundi uze guca hasi muri comment umbwire uti: "Iva, ndifuza yuko wazangezaho amateka y'uno musitari cyangwa se ya kino cyamamare." Ngiye kuzajya mbagezaho amateka y'abasitari, amateka y'ibyamamare, ngiye muzajya mubona nk'ibisanzwe. Amazina yanjye nitwa Iva, nawe YouTube channel yacu ikaba yitwa Iva Talk Empire. Kanda like, subscribe, ubundi uze guca hasi muri comment usige igitekerezo cyawe niba ukunda ino couple. Imana ikurinde. Hasta la vista, ciao ciao.